Hello hello guys, nguhaye ikaze kwa Dos Makeup. Ikaze niba ari ubwa mbere ugeze hano, nagushishikariza gukora subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibikorwa bya Dos Makeup. Mbahaye ikaze rero, twihuse nta gutinda, ngiye kukwereka uburyo kinakoze iyi makeup. Iyi makeup cyane cyane irareba umuntu wese wumva wifuza kuba makeup artist, umuntu wifuza kubigira umwuga, kuko ni akazi kashobora kuba kakwinjiriza buri munsi. Rero kurikirana ntihagire na kimwe kigucika. Ikaze guys, twihuse rero nta gutinda, ngiye kubanza kwepiya ibitsike. Iyi video nayikoze yihuta kugira ngo icyo udasobanukirwa ugishyire muri comment, then nzajya ngenda ngicamo noneho nkerekana neza neza. Ntangiye nepiya ibitsike kugira ngo mbone shape ya tiro nshaka, cyangwa se mbone forme, mbone uko nkora forme ya tiro neza. Ndamwepiya kandi sinepiya akaronko, ngerageze kwepiya ku buryo ki ntamumariraho ibitsike bye, biguma biriho. Ari ni nko kugira ngo mbone aho tiro iri buze kunyura. Ntabwo nepiya cyane kugira ngo ibitsike byose mbimareho. Dore uko mwepiye, urabona ko ntabwo ari akaronko, tiro ndi buyicishemo nta kibazo. Rero tugiye gutangira dusiga tiro. Tiro niwo musingi wa makeup, kuko abantu bose baba bifuza kumenya ukuntu wasiga tiro, bose baba bakubaza ni gute basiga tiro. Rero iyo ucora tiro uhera inyuma uza wegera imbere, kandi kuko uba wepiye neza ntabwo usiribangamo tiro nyinshi cyane, kuko uba wepiye neza, shape biba byayiguhaye byarangiye. Rero iyo usiga tiro yawe ugerageza guhera inyuma wegera hehe? Wegera imbere. Inyuma niho usiga tiro, noneho imbere ugerageza kuhasiga agatiro gakeya. Iyo urangije gusiga tiro ubona ari sawa, ufata concealer ukayivanga na foundation y'umubiri w'umuntu uri gusiga. Cyane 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 ibi bireba umuntu wese wumva wifuza kuba makeup artist, kuko kuba makeup artist ni akazi kinjiza kashobora kugutunga wowe n'umuryango wawe. Ubwo rero ntuvuge ngo wabuze akazi, kuko makeup irinjiza cyane. Ku muntu wese wifuza kubigira umwuga, kora subscribe ujye ukomeza unkurikirane kugira ngo ujye ubyiga cyane. Noneho iyo umaze gusiga concealer yawe, ugerageza kuyisiba ukoresheje aka karoso kugira ngo ya foundation ivanze na concealer itagaragara, ukibuka ugasiba cyane, ukongera no ku rindi jisho nk'uko wabigenjeje. Ubundi concealer icyo imaze, cyangwa se concealer akamaro kayo, ikintu imaze kuri makeup ni ukugira ngo shape ya tiro yose ushaka irayikora, ikayiconga neza. Kandi niba tiro y'iburyo itareshya n'iy'ubumoso, concealer irabikora, ntabwo usiba, urabiringaniza neza. Yego, ntugire ikibazo ko video iri kwihuta. Wowe niba ubona utabibonye neza uko nabikoze, andika muri comment ngo nshaka gukora tiro se, cyangwa se kora ijisho, cyangwa se icyo uri bumbwire cyose ndagisubiramo, noneho ari cyo cyonyine. Yego, noneho iyo urangije gusiga tiro usiga foundation y'umubiri we. Iyi foundation ni kumusiga ni Kiss Beauty nimero 3, Kiss Beauty nimero 3. Urabona ntabwo ari igikara cyane, nta nubwo ari inzobe, ni imibiri yombi, ni shokora. Ukavanga foundation yawe neza, ukagerageza kuvanga ku buryo nta kirabagure uri busangemo. Éponge nakoresheje rero nabanjije kuyikoreza mu mazi kugira ngo itohe, ukayikamura kugira ngo ntibe ikomeye nyine. Ukavanga foundation neza neza neza, ukayivanga neza mpaka ubonye hose anoze, no mu ijosi ntuhibagirwe kugira ngo abe asa hose. Ndagushishikariza kujya ukurikirana Duse Makeup kugira ngo ujye ubasha kunkurikirana, kugira ngo uzabashe kujya ukora makeup ku giti cyawe, cyangwa se gusiga abandi, kubigira nk'umwuga. Yego, ntihakajye hagira video n'imwe igucika. Kora subscribe, share na comment. Iyo urangije kuvanga foundation ubona byaciyemo ari sawa, ufata concealer iri light kurusha umubiri we, yego, ukayisiga hano mu mpande aho uko uri kubona ndi kubikora. Ye, ntugire ikibazo, ntubitindeho ko video iri kwihuta. Icyo udasobanukiwe ugishyire muri comment, noneho nzajya nza ngikore ku giti cyacyo. Niba ari tiro ushaka nyikore, niba ari umunwa ushaka, niba ari ijisho, mbikore nk'uko ubyifuza. Yego, nimwe muntera ingabo mu bitugu mugatuma nkora cyane. Yego, uko munyereka urukundo na support niko nanjye nzajya mbagenda mbaha video nyinshi, kandi ntabwo nzongera kubura. Noneho iyo urangije gusiga concealer hano hejuru, ni ugucontouringa kugira ngo isura ize kulightinga, we ube muremure mu maso. Yego, ye, urayivanga neza, ariko éponge ndayihinduriza hahandi wakoresheje foundation. Ntabwo uhakoresha, ntabwo ariho ukoresha, uhita uyubura nyine. Yego. Noneho nzabibereka ubutaha neza ukuntu ushobora gucontouringa mu maso hawe. Iyo urangije kuvanga neza, ufata agapowder kari light, nanone ugashyira hahandi umaze gusiga iki, umaze gusiga concealer yawe, umaze gucontouringa. Iyo ushatse ushobora no gukoresha indi foundation y'umuntu utirabura, noneho akaba ari ukoresha mu rwego rwo gushyiraho concealer, biterwa n'ibikoresho ufite. Yego, iyo urangije gusiga neza, ukanogereza poudre kugira ngo ntihazemo nyine ibintu. Hari ukuntu ubona umuntu ukabona nyine mu maso ntago ari ahe. Hoya, ugerageza kuvanga foundation neza cyangwa se poudre kugira ngo abe asa neza nyine, n'umubona agire ngo ni peau yiwe. Noneho iyo urangije ukora ijisho. Gukora ijisho naryo ni ibisanzwe, narabikoze muri video ya mbere. Makeup ni ikintu cyoroshye, wayigihaye umwanya wawe, wagihaye imbaraga, wahita ubimenya, nta gihe kinini gishobora gushira utabimenya. Ubwo rero uvanga eyeshadow. Mbanje gukoresha ka eyeshadow gasa nk'akajya kuba red mo gakeya, ariko ntabwo ari red, ni rouge bordeaux kwa. Yego, ukayisiga neza, warangiza ukayisiga ijisho ryose. Yego, ukayivanga neza pe. Iyo umaze kuyisiga, ufata kandi ubundi imbere y'ijisho, apana inyuma, ushyiraho akantu ka light. Dore mpise nshyiraho akantu gasa kajya kuba light, aka eyeshadow kajya kulightinga kugira ngo umuntu numubone abe alightinga. Ntugire ikibazo ko ndi gukoresha intoki, nta kibazo, icyo wakoresha cyose pfa kuba makeup iri buze kuba isa neza. Wakoresha intoki, wakoresha aka brush, ntacyo biba bitwaye. Noneho inyuma, noneho hahera ku jisho, nshyizeho akajya kwijima, kuba dark. Ngire ngo nawe uri kubibona, imbere hari light, inyuma hari aka kajya kuba dark kijimyemo ariko atari dark cyane, noneho hejuru hari aka rouge bordeaux. Ngire ngo nawe uri kubibona. Ukazivanga neza ku buryo bihura, nta mikati irimo. Hoya, ukavanga neza ku buryo bihura. Iyo urangije utera eyelashes. Eyelashes, iriya glue nkoresheje ni glue, nkunda kubivuga, nkoresha glue yo mu misatsi kugira ngo ifata vuba yo cyane. Yego, nayo nzayisobanuraho. Yego, iyo ujya gutera urugohe, urarufata ugashyiraho iriya glue. Iyo umaze gushyiraho iriya glue, uruterekaho, ruhita rufata kuko iriya glue irafata cyane. Uratereka, dore uratereka hejuru y'ingohe ziwe, wamara gutereka akareba, ugasa nk'ukanda uhuza n'ingohe ziwe. Yego, niko bigenza. Noneho ugahita ufata eyeliner. Iyi video ni mu rwego rwo kugira ngo icyo utazajya usobanukirwa, shyira muri comment kugira ngo njyewe ngenza nkigusobanurire neza, aricyo ndi gukora cyonyine. Yego, iyo urangije usigaho ni aka highlight, ni highlight. Yego, ni highlight ndi gusiga ariko ijya kwijima kugira ngo mu maso habe hase nk'ahazamuka, habe harehare ukuntu. Yego, iyo urangije kuyivanga neza, highlight wayisize, usiga noneho indi highlight, noneho ilightinga cyane, ku zuru no ku matama. Yego, ruguru gato, ruguru y'aka ngaka nasize kijimye. Yego, ukagerageza ugatuma lighting, ariko highlight ntukajye uzikoresha cyane nyinshi ku manywa. Akenshi highlight uzikoresha cyane cyane nijoro. Nijoro nibwo biba ari sawa kuko ya matara yamukupise aralightinga, ariko ku manywa hari igihe aseka bikicamo ibice. Nzabisobanuraho ni mu ntera ingabo mu bitugu, mukanyereka ko munkurikiye, nzajya mbibakorera. Noneho tugeze ku munwa, ngiye gusiga red. Noneho ndacontouringa ku munwa. Iki ni igicontour, gicontouringa ku munwa. Yego, ndabanza nce imiline nyine hasi kugira ngo umutuku uragora gusiga, umutuku biragora rero, cyane cyane niyo lipstick irushya. Sinzi niba namwe mujya mubibona, lipstick ya red iragora, bisaba ko ucontouringa neza neza cyane. Noneho iyo umaze gucontouringa, ufata ya lipstick usiga rimwe, kuko iyo ugeze iyo gusigaho couche nyinshi biranga. Noneho uragerageza ukayisiga neza kandi vuba vuba kugira ngo idahita yuma, agahita ahuza iminwa vuba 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 kugira ngo ituma. Iyo yumye akagira iminwa ihita ishishuka. Yego, akayihuza. Yego, akavanga neza, ukamubwira ati: "Huza neza, vanga neza." Iyo umajije kuvanga, dore makeup yanjye ko irakeye. Iyo umajije gusiga umunwa kuriya, noneho ubu urawugira uracontouringa nawe ukoresheje concealer cyangwa se ukavanga na ya foundation, bitewe n'icyo ufite cyangwa n'ikikorohera. Ntacyo biba bitwaye, icyangombwa nuko makeup biri buze isa neza. Cyane cyane iyi makeup, ndashishikariza umuntu wese wifuza kuba makeup artist yuko yajya nkurikirana kugira ngo njye muhereza makeup, ambaze ikibazo adasobanukiriwe kugira ngo njye musubiza, nawe abashe kuba yakwiteza imbere binyuze muri makeup. Rero iyo umaze gukontouringa umunwa, sorry, urasiba nyine, ugahanagura, ukareba aho utakoze neza ukahakora, warangiza ugashyira highlight hejuru hahandi hasa nkaho ugakora umutima, yego, ukabona makeup yawe irakeye, yego. Iyo urangije nyine ureba hahandi wagiye umukora usiga lipstick, ukahanyuza poudre, warangiza ugahita ushyiraho makeup fix, yego, spray. Dore makeup yacu irakeye, urabibona, urabona ko ameze neza, urabona ko asa neza. Makeup yacu ni umuti, ni ukuri mujye munkurikirana. Murakoze cyane, mwakoze kureba iyi video. Ni Dosi Makeup nk'ibisanzwe, ndabakunda cyane. Mukomeze musupportinge, mutume nkora cyane, ni mwebwe mutuma nkora, yego. Uko muzajya munsupportinga niko nanjye nzajya nkora cyane. Murakoze cyane, ni Dosi Makeup. Nkwibutsa subscribe, share na comment, ntibagiwe na like. Ni ukuri murakaza neza kwa Dosi Makeup, mukomeze munshyigikire kandi mwakoze cyane kureba iyi video. Ndabakunda cyane, bye bye, see you for next video.